dutangiye asuka supaguru hasi, ugasuka supaguru hasi ariko akibaguza ashira supaguru mu nkweto, akongera agasuka hasi, arangije arapfundikira supaguru atsindagira za nkweto. Umugabo araje ati ndi mu rugo. Wa mugore amwumvisha ahita azamuka, maze kuzamuka umugabo akuramo inkweto nk'abandi bakire bose, aratambuka mu masogisi ye acomeka inkweto muri supaguru, n'inkweto zifashe hasi, haba mu nkweto nk'imbere ndetse no hasi hose bifashwe na supaguru. Arabanga ibi ni biki? Undi yamaze kwinjira mu cyumba n'agasore k'icoreke. Ubwo nibwo bagira icyo bikorera, arahamagara ngo Jesse. Arahamagara biranga, abura umuntu umutabara. Arangije abona supaguru hagati niko abandi bari mu mabi yabo, ariko arangije aravuga ati rero mfite hano brike ikiburiti, kafata icyuma hano imbere yanjye ngira utuntu nikorera nk'umusiporutifu. Biranze, ariko icyuma kigezeho. Amaze kukigeraho rero arakitegereza, afata brike aracana. Icyuma kimaze gushyuha, iyo kimaze gushyuha rero kigahura na supaguru biroroha. Uko agenda afundura tayari abaguye hasi, ariko bumvisha urusaku ati ihishe vuba. Jesse arahamagara ati Jesse. Umugabo atangira kwitsimba, cya kiri cyaje guheheta kiritsimba. Umugore asohoka, abaramutangira ati umeze ute? Ati ariko urabona aka gapranka ko kari keza. Ati nagukoreye ka pranka zateye. Agiye kubona abona mu kirahuri umuntu ararengarenze n'utuntu tudukariso turaho ngaho. Maze rero aramukurikira, akurikiye asanga umuntu, aramushaka aramubura. Amaze kumubura rero areba hasi, areba muri parikingi hose, arebye ati ni iki cyabaye? Umugabo aravuga ati ntacyo, nimeze neza, ati ubwo nje gufunga idirisha nagize ngo wakonje. Ati urakoze cyane. Ati niyo mpamvu reka ngukunda sheri, ayiwe. Ariko umugabo aravuga ati ariko uyu mugore washize supaguru hariya, ari abona akamodoka hakurya gasa nk'akarenga, afata nawe supaguru arangije ayishyira hariya ku idirisha, arafunga kugira ngo nasimbuka amwemeze. Maze umugabo arejijisha ati reka mere nk'ugiye mu kazi, afungura urugi ariko ntiyarufungura, ruravuga. Maze aragaruka gakeya, kumbe umugore azi ngo umugabo yagiye. Umugore araza arareba akarenga, rero ko umugabo yarenze, ati cyarenze, cyagiye, nta kiri hafi. Ati ngwino. Ahamagara wa musore yatsimbye, wa musore tayari. Barongera basubira mu mabi yabo. Nguko uko ingo zarushe, nguko uko ingo zababaye. Umugabo abikurikirana gake runono bunyi gake tayari. Abayumvise ko bageze mu buriri, ukuri kose abarakumvise. Arongera afata urugi, amera nk'urukubise nk'umuntu utashye. Na munyamibare nawe cyane aravuga ngo sheri nibagiye igikapu cyanjye. Ati hanga hishe vuba. Barejisha, ariko umugabo nawe bikora yitonze. Vuba arazamuka ati igikapu cyanjye nakibagiwe sheri. Araje aramubwira ati ari hehe. Ahita yirukanyira kureba ahandi ngo arebe ko hari umuntu wakandagiye, abona wapi. Ari hehe. Ati umugore ati uwuhe? Umukunzi wawe uwo nguwo, iyo nshoreke yawe. Umugore ati nawe. Ati cicika. Kumbi arihishe. Umugore ati wawe umwavuganaga ari hehe ko mbumvise? Umugore araje amutega ihawa kugira ngo ize kumeneka kuri tapi. Uko abivuga, arashakisha hirya no hino, aramubura. Amaze kumubura, uko agenda yikatakisa, karahuri yamuteze k'ikawa karameneka. Amaze kumeneka, arajisha, kumbe yashaka kugira ngo tapi bazayizinge. Nimara kuyizinga, none wa muntu yizingemo azigatangire amutsimba. Ati rero ari mu gikoni cyangwa muri dushe, ati ngiye kurebamo. Hose aragerageza aramubura. Maze kugana muri dushe, ahita ajya kuri ya tapi arayifata, wumva imibare arayizinga. Kumbe yamuteze igikombe kirimo ikawa kugira ngo itapa amere nk'uyizinze, nk'ugiye gukora amasuku. Ati ntago mbyumva ukuntu umuntu nari namwumvise umucishije umwije mu rugi, none arankwebye kandi arirutse. Atariko nawe ati byibagirwa. Ati atariko wa mugabo warasaze, bushaka kugira ngo wabaze umunsi wanjye. Ati kuki Michel uhoruzana ibibazo? Ati ushaka kunyicira umunsi? Ati ni gute ntaguca inyuma? Ati uyu mugabo mana yanjye.
umugabo mu gukubita umugeni n'umujinya yumva umuntu arikaniye akubise kuri tapi, atega ugutwi yumva igitima kiratera ati araba ati fata igikapu cyawe ugende wari wibagiwe, fata igikapu cyawe ugende wari wibagiwe, fata igikapu cyawe ugende. Ati ariko atereka nkwaza atari wagufasha gukora isuku y'itapi umuntu akayihanagura neza cyangwa se nkayihanagurira. Ati tapi, ati ndayihanagurira njyenyine. Ati no, ndashaka kugira ngo iyi tapi nyihanagure njyewe ubwanjye. Ati ariko ibintu uzanye ni ibikite. Ati ndashaka kuyihanagura. Ati cyangwa wasase. Ati ahubwo mfasha tuyiterure. Mfasha. Umugabo aramubwira ati mfasha tuyiterure. Mfasha tuyiterure. Fasha tuyiterure. Umugabo rero kwako yamaze kumenya amakuru akagera kubita ku cyuma agakubita. Ati twara gake ariko aterera hasi. Kumbi nibwo kibugena kibabara, umugore atangira kugira ikibazo ati ariko si wowe ati ariko don't atureke ntubikore ati njyewe ahubwo mbwira ukuri bimeze bite. Ati njyewe emera icyaha kugira ikibazo cyorohe, ati kuko nakuvumbuye. Arambwira ati okay ndabyumvise kandi nge ndabyemeye atari ko umuntu ntumuhirike, ati muha amahirwe, ati ntumuhirike, ati ndabyemeye nagucaga inyuma n'undi mugabo, ati reka agende babarira umureka agenda. Ati okay, ati sawa nyine ndamuhiritse nanjye. Umugore agiye kubona amaze kumuhirika amanuka hepfo, aramubwira ngo ariko se ubundi ibi bintu bikoreye iki? Ati impamvu mbikoze, ati nashaka kukurikodinga, ati nafashe amajwi. Arangije aramubwira ati ahubwo ejo turasinya divorce, ati kandi umenye ko nta kindi kintu ufite hano usibye iyo tapi yonyine, ati niyo uzakura hano, ati kuva twasezerana nta kindi wari ufite, ati nonaha turatandukanye kandi nibyo wari ukwiye, sinjye wahera, mwabagore mwe murabe maso, isi yararangiye. Aho usanga nta mugore wiyubaha ndetse ugasanga umugabo nawe ntiyubaha. Uyu musore umurebye nta nafite, nta n'agaciro afite kangana nako uyu mugabo mwiza mu marinete cyane. Ariko uyu mugore kubera kutanyurwa n'umururumba ndetse no kudakizwa byatumye uyu mugore asigara yicuza. Izi za supaguru mubona zose yakoreshaga, aya mafuti yose ni amafuti amukurura mu byaha. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha. Inshuti zanjye muramenye iyi ngingo, ibigishe byinshi kandi ibafashe no guhinduka, mukomeze mu abantu b'abagabo. Nta mahoro y'umunyabyaha. Asante sana, murakoze cyane, mukomeze gukanda subscribe, turabakunda.